Ngiye kubwira amagambo, sibyo? Urasubiramo. Hano muhaba barahabahaye? Subiramo. Tuhaba? Eh. Twe ntituhaba. Ntabwo tuhaba. Tuba turi abacanshuro sha, mwebwe se muba ingoma? Mwajije ingoma, twebwe turi Twese abacanshuro. Tuba hano ingoma nyine. Eh. Uri umucanshuro wowe, turi abacanshuro, wowe wajya kuvuga ngo Ndavuga ngo umucacuro se nibyigaragaza amasuku. Ah, wowe wajya kwemera ko uri ingoma, ugira igihango se? Yoo, barabashutse. Eh, baratubeshye. Uyu nguyu Eh. yajya kwemera ngo abe ingoma, nta neza ahagira, ari umucanshuro. Navuze ngo subiramo, ngo hano muhaba barahabahaye? Tahore ibyo bibaho. Eh? Ntabwo tuhaba. Ngo iki? Subiramo ngo hano muhaba Ntabwo tuhaba. Barabaha, hano muhaba barabaha? Barahaduhaye, ntabwo tuhaba. Kubera iki mutahaba se? Ndi kukubwira ngo damn, ibaze n'izina ry'Imana. Nakubwiye ngo uvuga ngo hano muhaba barabaha yego hano. Barahaduhaye. Ndi gusubiramo amagambo ati hano muhaba barabahabaye ehe. Subiramo. Eh? Mama, muvuye guhinga? Ye? Ngiye kurata kubibariza akabazo kamwe, sibyo? Murasubiza, sibyo? Ngo vuga, murasubiza? Ne ni ukubera iki? Twumve se. Banza utubwire n'impamvu. Ni ukuvuga ngo subiramo amagambo ati aha muhaba barahabahaye. None se bikaba ku yihe nkomoko kugira ngo tuvuge ibyo? Icyo gihe tuyavuze twaba twemeye ko tuhaba kandi tutahaba. None Eh? nzi kwemera ko mva ingoma atariho mba, ubwo si wumva bibaho? Gute se? Ariko ubwo urabona se? Subiramo amagambo ati hano muhaba barahabahaye. Ibyo ngibyo ntabwo twabyemera. Kubera iki se? Twaguhaye igisubizo, ntabwo tuhaba. Ngo ntabwo muhaba? Ntabwo tuhaba, twe turacishura, twebwe tuba impare we. Ahubwo twambukane tujye impare, tukoreke n'aho tuba, udufoto. Ubwo buzima tubamo. Udufotore, naho ubundi Subiramo ati uba impare se twebwe? Subiramo ngo ho, subiramo ngo ati hano muhaba barahabahaye. Ubwo wibisubiramo. Eh? Ibyo se wamenya ari ibi? Ntawabisubiramo. Eh? Ibyo ntawabivuga. Hano muhaba barahabahaye. Subiramo ati hano bisubiramo. Ntabwo tuhaba. Kubera iki se? Subiramo amagambo ati Ntabwo tuhaba. Abana batoya, mumeze neza? Ya, iyi ni Olenga TV, simuyizi se? Musubiramo ati Olenga TV. Ya, ngiye rata kubibariza ikibazo, murasubiza. Murasubiramo ati hano muhaba barahabahaye. Rata ni ukugira ngo abantu bamenye ko mubarirwa muri ngoma, hano se niho iwanyu. Eh? Rata abana, musubiremo ati hano muhaba barahabahaye. Ariko se mu by'ukuri reka None se nkubaze. niyihe mpamvu? Nkubajije iryo jambo Hey. rivuga iki? Rivuga iki? Ni ijambo ry'Ikinyarwanda. Yashatse kudufata amakuru. Eh? Gute se? Turi indaya, turi abakene bacikurowe iya. Hano muhaba barahabahaye. Ubundi hano mu gikapu harimo ibi. Eh? Ni ukuvuga ngo ikintu dushaka kuvuga, nari maze kubabaza nyine ikibazo, mbabwira ati sibyo, hano muhaba barahabahaye. Si ikibazo nari mbabajije duhuye. Dore n'akana ku ruhande. Ni ukuvuga ngo icyo ni ikibazo nari mbabajije ngo musubiremo ati hano muhaba barahabahaye. Nani wakwemera ko hano utahaba? Kubera iki se kandi? Kuhaza wahaza. Urasubiyemo, usubiyemo nanone kweri? Eh? Rata reka nkwibarize, subiramo ayo magambo ati hano muhaba barahabahaye. Ntabwo twakwemera ibyo ngibyo, gisa mbigoma. Eh? Njyewe ndi umucanshuro, naje guca inshuro, ntabwo naje kubigira. Reka reka, nayo iyo ni imitwe. Yo shoboy kulikitenge omeje nchalo ndeko tobimba toboto kaboy. Ya, ino ni indi show nzajya mbazanira, yani street talk, ni street quiz. Ubundi Man, musubscribing ubundi kabisa. urabaza ibyo ugamije Sibyo? iki? Hmm? Ubundi.